Yarangirije yaramboye yangizuwe nawe nuwanje. Hari game hano muri America rero aho byapfiriye niho ngeze cha kibazo babaje tse byapfiriye he aho byapfiriye rero kandi aro byakagombye kuzuka ariho byakagombye kuba bizukira cyangwa se bifata intera nziza bene akashaka kunjana nyine ngo dukorane nka bene na chance bikagora mugenzi waba we waragerageje kubwira uwanya ati ndabona wowe ushobora reka turepete turebe uwa none nta nubwo ari na kera hari hanyuma rero Big Ben Ben na chance niki kintu uzubona Ben akurusha yaba ari imihimbire yaba ari imicurangire yaba ari melodi yaba ari ugutunganya indirimbo niki kintu uzuvuga ati uyu type nubwo ari petit frère ariko ahangaha ni grand frère imuhira TV gihari ibyo ni izi nindi nteruro iziyongera kuri CV ndumukongo mani murenge ku mutima ndashaka mani ibyo ubona si byo gukina Shuti bavandimwe turabiyegereje iyi ni Mira TV kibisanzwe reka tubashimire mwebwe mudasiba gukurikira ibiganiro byacu turabiyegereje ku Mira TV uyu munsi rero twagira amahirwe yo kwakira umushitsi hano muri studio zacu sibyo ko twari duherukanye online ariko twagira amahirwe yo kumwakira hano mu gihugu cya Canada avuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika benshi ndakeka muramuzi ariko haba hari abagiye kumukurikira bwa mbere wenda batamuzi reka rero tubiyegereze muri kiganiro cacu rero ninda tujye kuganira Ben Rutabara cyangwa se Big Ben Rutabara kaduhere kuri ico ngico why Big Ben kubera ko ndi big ako ni gashasha uri na big ibyo ariko ntabwo ari cyo gasobanura ako ni gashasha hari abantu nkunze kubibwira babwira ngo ndi Big Ben Ben Big Ben akenshi iyo mbabwiye ngo ndi Ben bahita bumva Ben umwe aririmbana na chance my brother bakaba bati wewe se Bene uri Bene nawe uri none se muri twins no kuvuga ngo uri Bene uri rimzi ni Bene uri rimzi bakabaza rase none muri twins no se yoze na nizi na ya famiye bakabaza ati se gute utubwiye ya ndi ukako nubushize nyine na kubajije hose why witwa Bene na muri murawe Bene kandi mba nabantu bagenda babaza se ni gisokuruza cyane ahubwo hari na kandi confusion gatoya ntuzo kuko uvuze mu muri muna wawe hari abantu benshi nyine batabumva ko ari mu muna wanje bashaka bakangura ngo ujya mukuru wawe oya noneho kuba mara confusion I'm Big Ben so ndi Big Ben kubera ko ndi mukuru we apana big buri size ndi mukuru we Big Brother Big Ben so yeah so I'm Big Ben now urakoze cyane rero nyuma ya yamazina yawe nyuma ya Big Ben uri muntu ki urindi urakoze cyane kandi ndashimye cyane kuba muri studio zanyu uyu munsi kandi ndabizi neza ko atari rya mbere twarabanye online na in person live twarabanye muri 2019 yari muri iyindi location atari ahangaha ariko ndabona ibintu bimeze neza cyane aho twari turi muri 2019 hatandukanye cyane naho twicaye ubunyi naho twicaye bintu hari fancy congratulations for that imana yagiye umugisha imana yagiye ibashyira mu zindi ntera so ubushize twaraganiriye online kandi nicyo twaraganiriye ariko tuzakomeza tuganira twibwira abantu hari abataratwumvise kiriya gihe ariko ndi umuririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana so izo zita present worship songs cyangwa se contemporary Christian music ibyo byose ni n'amazina yuko twitwa mu bihimbano byacu murakoze kubera ko utagerageje cyangwa se wenda warabigerageje byo kuririmba indirimbo
izo twita ngo nizi si bavuga ngo ni sekira ya sekira iyo umuntu aririmba nyine hari byo uririmbira hari uririmbira so njewe nahisemo kuririmbira kuramya no guhimbaza imana kuririmbira imana so ntago naba interested kubera kuko kutakijije ntabwo turi abantu badakijwe baririmba indirimbo z'isi abisi baririmbira abantu baririmba indirimbo z'urukundo rusanzwe ariko kandi urukundo rusanzwe ndabizi neza ko hariho difference n'urukundo baturirimba mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza imana urukundo Yesu yadukunze rutandukanye n'urukundo nkunda fiance wanje cyangwa se nkunda girlfriend wanje cyangwa se ubwo nkunda my wife cyangwa ubwo nkunda uwo ari we wese brother cyangwa sister cyangwa mother cyangwa father so no kuvuga ngo twebwe nk'abakijijwe nk'abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza turamuhimbaza turamuramya niyo mpamvu ituma ndashobora kumubangikanya n'ibindi urakoze cyane hanyuma rero uri hano mu gihugu cya Canada kumaki ndi hano mu gihugu cya Canada ku mpamvu navuga ko zitari nyinshi ni mu mpamvu zo kuramya no guhimbaza Imana twaje mu gitaramo cha Brother Ben tuvuye hariya US yansabye yuko naba part of his concert nanje mwizeza yuko nzaba ndi muri gig izabera hano Edmonton so ni yo mpamvu naje ahangaha kandi yabaye successful byagenze neza urakoze cyane imbere yuko wenda tuza kwinjira mu gikorwa nyacu cya konseri uburyo yagenze numvishe Ben avuga ati ibintu byo kuririmba ni wowe wabimuzanyemo ndetse aravuga ati aribuke igihe yajeje kuramukanya muri Kenya wamutegura konseri naje ndakibuka nawe urakibuka actually naje no gutekereza ibintu nsanga uri inspire abantu benshi uziko wenda mbere ko wenda dukomeza n'ikibazo nengiye kubaza uziko ni ibi bintu byo gukamera by'ibintu bya technology uziko ari wowe wabinzanyemo ndagaraho nje gwa computer ya mbere wakoresheje kamera ubu naho computer se computer ndiye byose yeah of course the same state ahubwo turaza kugira tax return uribuka kamera waguze uri kwa ko waguze kamera muri ke yes. Umari uragenda byose abisigye naho kugezana no aha twumva se ubwo nawe uzazushinga ntahe uvuge ibihe byiza twagiranye naho ugeze uziko ibyo bintu ntabyibukaga ntiwabyibukaga sinabyibukaga nta nubwo nabitekerezaga ya wibuka ko twavuye iriya twese nyine turi impunzi tugera iriya sinzi iyo wagiye mbona ko uragenda ushira mu bintu no kubizisanga mugaza na muntu so yeah gusubiza icyo kibazo rubajije yego Ben arimana na chance ni my brother abantu benshi bamaze kubimenya nagiye mbibwira abantu benshi babibajije kandi nawe warabimbajije yeah he's my brother mutoya kuri njye mfite abandi ba brothers benshi uwo n'umwe muri abo ngabo rero kandi uwo Ben ni mutoya kuri njye cyane nta nubwo ari wankurikira ariko reka turekere aho ngaho kuvuga ngo ninde ugukurikira ntibibe birebire cyane ariko cyo ntaze kuvuga ndamuruta cyane so Ben natangiye kuririmba mbere yiwe icyo gihe tutarahuguka cyane mu bijanye na YouTube ubanza wenda ari kiri na nshasha ndagira ngo yari itarana bacane ndibaza tanayo kubwiza kubihari za ndirimbo mwasohoye zakagombye kuba zihari urumva hari ke kandi YouTube gante giziye kirekire cyane yeah njewe natangiye kuririmba ndi umwana mutoya ubwo rero mvuze ngo ndi umwana mutoya uwe tekereza no uwe yanganaga gute yewe ataratangira kuririmba iwe atangiye kuririmba nje hari aho nari ngeze noneho iteka ryose nkumva yuko ndi umwe kandi nkeneye abantu barenze umwe kugira ngo tuzamure igikorwa cy'uburirimbyi kugeza igihe ntangira kumwinteresa nk'umwana mutoya
gucuranga piano nubwo naje ntari mfite ubumenyi bunini cyane ico gihe ntangira kumwinteresa mbona atangiye kumenya kuririmba mbona ari interested none ico gihe mbona atangiye kuririmba nyine kandi ku rwego rwiza bw'abana nyine bakiri batoya ariko ico gihe ku rwego rwiza so arakomeza anti byatinze njyewe mpita nimukira muri Kenya abanza gusigara mu nyuma aza kunsanga dukomeza ibikorwa byo kuririmba kugeza dutandukanye njyewe nje muri Amerika nawe asigaye muri Afrika so sinagize amahirwe yo gukorana nawe igihe kirekire cyane ariko igihe gitoya twakoranye nashimye cyane urwego agezeho kandi nanje I'm proud kumva yuko arekonesa ico yanyigiyeho urakoze cyane kuko twabivuze twarabanye muri Kenya ariko warebaga ibyo uhaye ukora byagaragaraga kusa n'umuntu ufite vision ndende cyane zirenze izabere wende mvuga umufara ndibuka ko wigeze naje no kuntwara ngo uje kunyigisha ngo drum abandi ese doni ho mu mwikanisa niba ari ya deliverance AGC kariri yeah yizwaga AGC muri doni ho inaragiye sinzi uko zaje kurangira ico nari mbikuyeho babe ni baze kandi bafite igihe gitoya Ben na Musa baze mutamu ukora groupe the brothers ni bamare kubera impamvu nyiranga baje muri America abandi basubira bishaka kuvuga ko wari umuntu ukunda ibintu byo kuririmba wasaga n'umuntu ufite vision ndende cyane bihabanye no kuvuga ati nyuma y'imyaka 10 aho ugeze nkurikije ukuntu wabipangaga ukuntu wabyiyumvagamo ngaho nanje ati ngwino uzoza mbafasha gukamera wasaga n'umuntu ufite big picture irenze cyane itandukanye niyo ufite ubunyine uribuka tuja guhura na Kirk Franklin ya niba nari mvuze nuvuga wakazukora ibintu usa nkaho ufite video yo kugera ahantu kure kera wari wa nari mfite kamera yo kugufotora no kugukamera kandi ari ibintu abantu bakeya so byafiriye kugira ngo none aho ukaba none no Ben petit frère wawe niwe ahubwo usa nk'uhaye ugera aho akagombye kuba warageze yeah aho byapfiriye ndahavuga nyuma yo kuvuga aho byaturutse wabanje kumaza ibyo bintu nari mfite inspiration kuva kera yavuye he hanyuma nze kuvuga naho byapfiriye none ndavuga naho byazukiye kandi hano noga aho niho mbashe guhera usubiye no mu Burundi naho wasaga nk'uwa forma nk'abandi basore iriya the bishop nayo ntiyagira brothers inantiyagira none ubu nyine the wound so dusubiye inyuma kuko ari ubivuze nageze Burundi muri 2000 mu bihumbi bibiri noneho ngeze Burundi inja muri korale kimwe n'abandi twese turi abana batoya aba teenager turi abana tuja muri korale noneho hashize imyaka ine ubwo ngubwo habaye nko muri 2005 hashize imyaka ine twinjira mu mwaka wa gatanu ntangira kugira iyerekwa byo gukurikirana cyane umuziki cyangwa se umuziki w'Inyamerika icyo gihe twumvaga Amerika nk'inzozi ahubwo ntabwo nayizi cyane Amerika nta bintu binini cyane nari nzi kuri Amerika icyo gihe usibye ku hari kasete cyangwa se CD yanyinspire njya ntekereza yuko ariyo yatumye ngera aho ngeze ni CD y'abaririmbyi b'Abanyamerika bitwaga The Gather Vocal Band abo bantu narabategereye nkiri mu Burundi ndagenda ngeri Nairobi ngura CD yabo ntangira kubategera naguze CD imwe urayibuka kutarangaga 24/7 indirimbo duhendaze broker zabo ndazimemoriza
zimwe ntumva n'amajambo yazo ariko kubera kubakunda kuba inspired no muziki w'inyamerika numvaga baririmba ku rwego twebwe tutarageraho n'icyo gihe nibo batumye nkunda kuririmba cyane ni nabo batumye ngira inzozi zo kuza muri Amerika noneho ntangira gushaka uburyo naririmba nkabo tukiri Burundi rero mu 2005 creating a group yitwa The Bishops iriya group The Bishops twari njyewe nka founder wayo cyangwa se nagize initiative cyangwa se igitekerezo cya mbere hanyuma turi kumwe n'aba friends uwitwa Adonis Mucho n'uwitwa Moise Mwungura n'uwitwa Willy Mwambutsa yaje kuza mu nyuma The Bishops imaze kuba n'uwitwa Alex Rukema Alex Rukema atuye mu Bwongereza Moise Mwungura atuye muri Australia Mucho Adonis atuye muri Kenya na Willy atuye muri Kenya nanjye ntuye hano USA so icyo gihe turakora The Bishops turanasohora n'indirimbo akenshi twiyimita The Ghetto Vocal Band nkubwije ukuri twatangiye kumenyekana mu gihugu ndibuka na late president Nkurunziza atarapfa twagiye guperforminga iwiwe inshuro ebyiri iwe muri presidence ndi kumwe n'iyo groupe hamwe n'abandi baririmbyi bo muri korale twabarizwaga mu twa Philadelphia ndibuka niyo CD ya The Bishops Nkurunziza yarayifashe arayisigarana so icyo gihe tukiri batoya twumva ko ibyo byose umuziki wacu utangiye kumenyekana ariko wari different cyane wari different none abantu mu bwoko bwa country music abantu bakibaza abantu bari inspired kuririmba country music babikura he icyo gihe twari dufite umuriro nuko navuga wo kuririmba indirimbo ziri different nizo abantu basanzwe bumva turakomeza tuziririmba ko ntibyatinze nabyo turatandukana njya muri Kenya ngere muri Kenya ntandukana n'abandi iyo groupe ihitirangira ngeze muri Kenya ba brothers baransanga dukora The Brothers nabo ntibyatinda mpita mbona opportunity kuja muri Amerika niyo brothers irashira ngeze hano muri Amerika rero aho byapfiriye niho ngeze cyakibazo babajije tse byapfiriye he aho byapfiriye rero kandi aho byakagombye kuzuka ariko byakagombye kuba bizukira cyangwa se bifata intera nziza kwe twaje muri Amerika twibaza yuko umunsi nshitse muri Amerika nzahita nsingira dreams zanje nzifate mu kuboko ntangire nzamuke naho bitandukanye nibyo Amerika yaducishije ku ipasi sinzi ko iryo jambo muri express y'ikinyamurenge ugibuka kugucisha ku ipasi ni nko kubanza kugucisha bugufi cyane kugira ngo aho hantu uhigire uhave wakameretse uzazamuke so Amerika yaducishije ku ipasi Amerika twaje gusanga ntaco wakora utaragira n'ibyangombwa bikwemerera kuba muri Amerika icyo gihe twaje nk'abashitsi kandi mu mategeko ya Amerika tugomba gusubirayo aho twebwe twumva koko dushitse nubwo twaje mu buryo bwo gusura igihugu ariko tumva ko twabunze Amerika yo ibitegereje yuko uzasubirayo icyo gihe rero utangira kwideklare ushaka kuvuga impamvu zituma utazasubirayo izo mpamvu rero kugira ngo bazazumve baguheze uburenganzira bwo gutura mu gihugu byatwaye imyaka myinshi cyane ntabona uko nkubwira byatwaye imyaka 8 kugira gusa ngo bumve yuko impamvu nababwiye zitazatuma nsubira muri Afurika iyo naje mva byatwaye imyaka 8 iyo myaka 8 rero ni struggle ugomba kuba muri Amerika ukora kugira ngo ubashe kwishyura ama bills uyu muziki twakoraga utaragira connection n'abantu umenye hari abakuzi hari abatakuzi ntiwashobora kukubeshaho udakora kugira ngo ubeho ugomba gukora kandi utarabona uko gantarabona ibyangombwa turanabona n'ibyangombwa byo gukora urabaho gute ndibuka tubeshejweho na food stamps ubuzima twabuciyemo
ndibuka tudafite imirimo food stamps ni kiwenda food stamps ni card baguheza ya guverinema irimo amafaranga yo guhaha ibiryo urumva food stamps food stamps ni agakarite baguheza ka leta kaba karimo amafaranga yo guhaha ibiryo gusa kandi ibyo byo ntiwagura umwenda ni food stamps just food ni ukuvuga ngo ukeneye inkweto wahita wifunga kujya tuza tuvuga mu kinyamuranga ngo kwifunga umukaba mu kwifunga umukaba nimba utabyumva ni ukugerageza kurya duke usevinge duke y'udufaranga tubashe kukugera ku kindi kintu twifunze umukaba ndibuka telefone yanjye ya mbere naguze nayikuye muri iyo food stamps telefone nk'iyi nayikuye muri food stamps so ngabanya imirire kugira ngo ukwezi kuje gushira food stamp itarashira tugakora n'ibintu by'amanyanga tukagenda ahantu mu ma stores bakayikashinga zari dolari 200 ku kwezi bagakashinga baguheza nk'idolari 20 cyangwa 30 cyangwa 40 zasagutse ku biryo kubera ko bari yibukeya kugira ngo uzogure telefone ugahita ufata idolari 50 icyo gihe ukagura telefone kugira ngo utekezage ibya studio studio gute wowe wafata idolari 50 ugatekereza gusohora indirimbo ntibishoboka so naho byapfiriye tuza kugira ubuzima buradukubita turi ukugera ahantu wibaza ko batabega mana yanjye naje nzi ngo nje ahantu ndakize birarangiye mbaye umuntu wo mu ntera wo hejuru ariko bigenze gute duza gusanga ahantu waje kure ni ku rusengero hatagusaba gaze hatagusaba beke nta modoka dufite dushobora kudrivinga so ubuzima buradukubita rero tubanza twiyibagize ibintu byo muziki byo mu ma studio abitwara imyaka myinshi tumaze kubona ubwenegihugu rero kubera ko ari impano yari turimo impano itugezemo imyaka myinshi cyane tutazibagirwa ubu rero birazutse ubu rero birazutse turatangiye kandi ni nk'aho dutangiye bushasha ariko kandi ntabwo dutangiye bushasha ni ugukomereza aho twasigiye cya gihe murakoze urakoze cyane nyuma yaho rero twaje kubona nahita wenda nka arubumu wasohoye indirimbo nziza cyane kandi z'icyongereza ariko zitagize amashusho ni warukiri muri ubwo buzima nyine cyangwa nari nkiri muri ubwo buzima izo nazisohoye muri 2015 muri 2000 mwaka w'2015 nubwo twari tukiri muri izo struggle ariko hari igihe guverinoma igera aho ngaho ikaguheza ibyangombwa byatuma ukora akazi gasanzwe icyo gihe twarakoze akazi gasanzwe ugasevinga wagira indirimbo ukumva ukeneye kuyisohora rero nahimbye indirimbo zigera nka 10 ntangira kuzisohora indirimbo nahereyeho bwa mbere ni indirimbo yo gushima ivuga ngo thank you iyo ndirimbo n'ubu iracyamfasha cyane nubwo iri mu rurimi rw'icyongereza nigaragaza amashimwe yanjye urakoze cyane hanyuma ga rero reka wenda tusubire muri mu muziki wawe nyuma y'amezi wenda kabiri andi umuntu ukunda gukurikira indirimbo zawe cyane thank you wari kuri channel yawe wari ufite nk'aba subscribe k'igihumbi ariko ubu ugeze hafi mu 800 ni ukubera iki none ni igitangaza nanjye mbifata nubwo bitari umurengera cyane aka nanjye mbifata nk'igitangaza kubera yuko ubu mu mezi makeya ashize nk'uko wari ubivuze mezi atatu cyangwa ane nibwo numvise ntangi kandi gusa n'usubiye full time muri music nahisemo gukora nkoresha imbaraga nyinshi kugira ngo aho narekeye cya gihe mpafatire n'uwo nzamura umuziki wanjye ugere ku rundi rwego nasohoye indirimbo ya mbere
y'amashusho yitwa impamvu ibihumbi ubu ngo bigeze kuri views zitari nyinshi cyane ariko ibihumbi 19 igize amezi atatu isohotse yasohotse mfite subscribers igihumbi ariko nyuma y'iyo ndirimbo hari n'iyindi nasohoye ivuga ngo yanyishuriye iyo ndirimbo nayo iririmbanye na James na Daniela oya yingi yitwa amajoro nayo isohoranye na True Promises yingi yitwa amajoro niyo nasohoye ubugira gatatu iyo yanyishuriye rero niyo naririmbanye na James na Daniel izi ndirimbo ko ari zitatu zimaze kuja hanze hamwe n'indi icyongereza zazamuye zapenze attention mu bantu abantu batangira gusubscribing kandi mboneyeho akanya ko gushimira abantu bose bakoze subscribers kuri channel yanjye kandi mbwira n'abatara subscribing kugira ngo babikore iyo niyo support tubugukeneyemo kugira ngo ikikorwa twatangije kitukizamure kigeze ku rwego rwiza rushimishije urakoze cyane hanyuma rero nkuko umaze kutubwira ubu nyine umaze gusohora indirimbo zine kandi zazigenda zitanga umusaruro zazigenda zifasha abantu mu buryo bufatika nyuma y'izi ndirimbo se hari izindi wenda ziri muri studio zitarasohoka hari izindi se zazitegurwa nize proje zindi ufite wenda azikurikira zino zimaze gusohoka ubu ngubu mfite slogan ivuga ngo najenje iryo jambo ushaka kumenya insiguro yaryo nyandike muri Google najenje ni ukuvuga ngo ndasa n'umuntu wari warasubiye inyuma kugira ngo usimbe ubone uburyo usimbe so ubu ngubu izi zine zamaze gusohoka hari izindi nyinshi zitarasohoka kandi zamaze gukorwa zirimo zihingurwa ariko hariho n'izindi nyinshi zitaragara muri studio twifuza kuzakora muri uyu mwaka ugiye kurangira dufite proje nini cyane muri uyu mwaka turimo hariho izindi nyinshi vuba cyane muzabona n'izindi zija out ariko kandi hariho n'izindi live recording turimo dutegura zizaba muri uyu mwaka mbere yo kurangira yego urakoze cyane hanyuma abantu benshi dukunze kuganira batuye cyane cyane muri ibi bihugu bakunze kugira challenges z'amastudio y'uburyo cyane cyane wenda bw'indirimbo amastudio ugasanga benshi baje gusorera muri Afurika mwebwe izo challenges zimeze gute cyangwa se biborohera bingana iki kuvuga ngo ubone studio igukorera indirimbo ntibitugora cyane yego biragoye ariko ntabwo bitugora cyane mu buryo twumva turi worried cyane njyewe ubwanjye mfite studio mu rugo mfite studio mu rugo ndayikoresha noneho ngahita mpeza abantu bafite anima studio akomeye cyane afite iyo experience yo guhingura umuziki abakabure barangiza ibikorwa ariko ibyo bigahita byorosha akazi bikorosha akazi hari igihe ntaba mfite umwanya uhagije wo kuja muri studio ngo nicare hasi nkore indirimbo ndangize kandi buriya niyo wikorera indirimbo iyo wikorera indirimbo ariwe warikodinze biragoye kugera ahantu wumva uri satisfe uvuge ati antuka nkoze ibintu byiza reka mbishire hawe uhita ubiheza abandi bantu ati what do you think iyi ndirimbo urayumva gute wumva hari icyo twakongeraho wumva hari icyo twagabanyaho wumva iyo ndirimbo yaje out so kugira ngo ni kwa kundi bavuga ko ibitekerezo by'abantu benshi bifite imbaraga so ibyo biranyorohera cyane gutangira indirimbo muri studio yanjye ikarangirira mu izindi studio yaba imwe cyangwa zibiri bifasha spirit yo kurangiza indirimbo asande hanyuma umuziki ukora ukora mu buhe buryo ukora nka business ukora nka hobby ubikora just gukorera imana
umuziki wawe ufite uhe murongo ibyo bintu uvuze ko ari bitatu ndatekereza ko byose bifite mu ruhare mu muziki wanje ndabisobanura habi irimo kubera yuko umuziki mfite passion mu muziki wa Gikristo kwamenya no guhimbaza Imana ni ibintu njya nkora nkumva ndanezerewe nkumva nguwe neza kumva umwanya ndi kubikora ntabwo mpfushije ubusa kumva ni umwanya mbyajije umusaruro kurusha iyindi myanya yose nza nkora so nkumva ko ndakora ikintu nkunze ikindi kuvuga ngo ibi ni ibintu by'Imana gusara yego nubundi ibyo dukora nta yindi purpose intego imwe rukumbi ni intego yo kuramya no guhimbaza Imana kubijanye na business buriya iyo tubaye honest umuziki dukora uralinkinga kuri business hobokeye ati gute ibintu by'Imana kubihuza na business gute nibyo ngiye gusobanura uyu muziki kugira ngo tushire out uje hanze nuko ubu waciye mu studio tukawuhengura ayo ma studio rero turayishura turishura amafaranga afatika aho rero nuko uvuga ngo rimwe na rimwe tunabona support kandi tunakeneye support y'amafaranga afatika kubera kuko ibikorwa mu muziki kugira ngo umuziki uje out bisaba uburyo bwinshi bisaba amafaranga menshi kugira ngo indirimbo isohoke ije out abantu bayumve tuba twakoresha amafaranga menshi rero uvuze gusa amafaranga kuko aba involved muri music that's business ariko intego nyamukuru si business so gukora umuziki ngo tubeho dutunge tutunganirwe kubera umuziki ahubwo ni ukugira ngo dukore umuziki dukore igikorwa Imana duhamagariye gukora ariko icyo gikorwa nanone umuntu wiyumvisha yuko ashobora kublessinga iyo ministry ya y'umuririmbyi wayiblessinga amafaranga turayakoresha kandi turayakira iyo umuntu akublessinze ku mafaranga urayakira n'umutima mwiza ukumva kuko Imana iri gusupportinga igikorwa cyawe Asante. Hanyuma rero bivuze iki kuri wewe iyo ubona kuraririmba sare yose kabaririmba indirimbo zawe abantu bose barishimye wenda mbaje kino kibazo nkurikije uko nabonye wa performance muri la concert bivuze iki kuri wewe uyibona abantu bose bahagurutse sare yose yahagurutse kabaririmba indirimbo zawe habaririmbije ego icyo ni ikintu cyiza ni ikintu cyiza cyane ariko ni hahandi twebwe iyo wumva abantu baririmba indirimbo baririmbye uravuga ngo glory to God cyangwa se Imana ihabwe icubahiro kuko n'ubundi ntabwo twebwe dushaka icubahiro nk'abantu ariko iyo ubonye indirimbo yawe kirarimbwa n'abantu benshi bakayiririmba bagaheza Imana icubahiro uravuga ngo thank God ko ndakora ibyo Imana yexpectinga koko nkora so birashimisha atari kuvuga ngo ndashimye ngo nzamure igitugu numve ngo abantu baririmbye indirimbo yanjye ndanezerewe cyane numve ko oya ndashima yuko ubutumwa naririmbye mu ndirimbo runaka koko bwageze ku bantu kandi bwarabafashije kandi iyo mbona umuntu kararimba indirimbo yanjye anezerewe that what matters nicyo numva kinshimisha kurusha ibindi byose kuko indirimbo nahembye hari uwo yafashije hari numba comment nigeze mbona umuntu aravuga ati indirimbo naririmbye iri impamvu ibihumbi ati hari ahantu yamukuye cyane kubera kuko niho akiva mu kiyisilamu niho akiva mu kiyisilamu aracara umwana mu gakiza ariko indirimbo kiramwereka impamvu ibihumbi zishobora gutuma ahimbaza kandi akaramya Imana akaramya Yesu Asante rero nuko rero Ben Mutoya ati nzaza muri Canada mfite tuwa yo muri Canada ati naje nka Big Ben ngomba kuzoza hanyuma rero bivuze iki kuvuga ngo wenda ngo usige
akazi kawe uze akubana na Ben na Chance mu mukutano nibyo gakiriro cyane first of all uko nakubwiye yuko numurimo dukora kandi twishimiye uretse kuvuga ngo gusa praise and worship God kandi hakaba ufite na passion ufite urukundo ukunze uyu murimo so navuye muri America nje mu gitaramo muri Canada kubera iki izo kuraje zose ni nyinshi nje nitabiriye ubutumire bwa my brother ikindi nje gukora umurimo nahamagariwe gukora ikindi nje gukora umurimo nkunda ni ikintu njya nkora nkumva umwanya wose nagishoyemo ari umwanya mwiza no byaje umusaruro so uyu mwanya rero kuza hano mu gitaramo cha Ben na Chance ni bya gaciro gakomeye cyane ndumva Imana arantaye iteka kandi twagize ibihe byiza cyane urakoze cyane hanyuma rero umunsi urageze niposho muragiye mu ncamake wabonye iyi konseri yari imeze gute yari muri make yaguhaye yihesura ubwo uko wayibonye konseri yari imeze neza overall konseri yari imeze neza pe hari n'utu video nagiye mbona feedback z'abantu yari imeze neza pe nta yindi ya konseri yabo nabayemo hano muri Canada nubwo habaye bagize nyinshi imbere y'ikonza ariko iyo nabonye uko byagenze samedi cyangwa se last Saturday byari bimeze neza pe byanyeretse how big ifeva y'Imana iri kuri bo ndabemera cyane not only ko ari abavandimwe ariko kandi nk'abo Imana yahamagaye muri iki gihe urwego bagezeho ndarushima cyane kandi ndabemera n'abakozi b'Imana Imana iri gukoresha muri iki gihe kandi bafite amavuta y'Imana so byanyeretse isura nziza cyane ko bashigikiwe n'amahanga so kuvuga ngo bashigikiwe gusa n'abantu bamwe runaka ariko barashigikiwe n'amahanga amahanga yose arabashigikiye kubera iyo mpamvu rero ndumva naje naragize iyo favor yuko naba muri mu makonseri yabo nanje numva mfite ishema yuko kandi mfite ibyishimo yuko natwe dushigikiwe kandi abantu barabitwereza abantu barabinyeretse kuko banshigikiye nta nubwo nari nzi ko indirimbo nshasha mfite cyane nk'izi abantu bamaze kuzimenya ariko ukuntu nabonye bazakiriye n'ukuntu baziririmbye byanteye kumva yuko ntabwo ndi njenyine ahubwo turashigikiwe kandi Imana iri kumwe natwe urakoze cyane nuko nguko rero umuye musati Big Ben stage ni yawe uraririmbisha abantu barishimye bararangije uvuyeho Ben Chance nabo baratambutse bikubwiye iki kuvuga ngo uvuye kuri stage murumuna wawe ivuyeho mugiye wenda usanga abandi umwe n'umuririmbyi cyangwa se n'umuvuga butumwa ndugasanga n'umunywanzoga taza nakandagira mu kanisa wewe biguha ubitekereza hiki kuvuga ngo usangiye na petit frère wawe ndetse n'umufasha wiwe stage yo guha abantu impano zanyu bakabyakira kuri ahubwo nzansenga ngo iyo tuzagira n'amahirwe yo kubikomeza kugeza n'abana bacu badusanze kuri stage ni ibintu byiza cyane ntacyo nabigereranya nabyo kuko ni ibintu iyo ubona uri muri iki gihugu ibihugu byahanga akenshi iyo uhashitse haba hariho challenges nyinshi cyane zishobora gutuma udakomeza ibintu byo gukoramya no guhimbaza Imana ukabona abandi bantu bakiri batoye urubyiruko baja mu nzira zitari zo ariko twebwe amahirwe dufite kubona tukiri kuri stage turamya no guhimbaza Imana ibyo bintu turabikomeza cyane kandi tubifata nk'ibintu by'agaciro rero kubona mpavuye murumuna wanjye akahaja kandi afite na feedback nziza cyane iruta wenda ni na feedback abantu bangiriye njewe bintera umunezero cyane hari ahantu nari nicaye ndi kubareba barimo kuririmba hari nko muri kwe
nkabona sindi kubabona neza ariko iyo row ariyo muri VIP imva muri iyo row ya VIP ituma ntababona neza mu buryo buri fully mpitamo kujya ahantu hatari VIP ariko hatuma mbareba neza kugira ngo mbarebe bari imbere yanjye nta bindi bintu ni umunezero nk'ibyo ngibyo byaranejeje cyane kugeza ubu ngubu sinzi uko nabivuga ariko mu majambo makeya nuko ndumva Imana idufiteho feva idufiteho feva kandi mfitiwe ngiriwe ubuntu bwo kubana nabo kandi nabo barekonesa icyo banyigiyeho kandi noneho nanje kuri uyu munota ni nkaho nabo bafashe iya mbere nanje hari ibyo ndi kubigiraho nubwo nabigishije ibintu ariko nanje hari ibyo ndi kubigiraho ego urakoze ni nka kwa kundi umwarimu aza yigisha umwana afunzi akagenda agatambuka nawe akamwiga avuye kuri college agasanga wa mwarimu aracari ko yigisha kuri primaire yatangiriye nawe akamwigisha urakoze Ben na chance of course umuntu arabyumva ko ni Ben na chance n'abaririmbyi wowe kubera iki atariho Ben na nandi na simbizi bagiriwe ubuntu bwo guhuza talent ariko rero ntekereza ko okay hari cyo ntabwiye abantu ko ndubatse ndubatse koko madame wanje turakorana muri ministry mu buryo abantu benshi batabona ariko turakorana muri ministry bishobora kuba bititwa gusa ngo ni bene big bene na runaka ariko mu yandi magambo I couldn't make it without her support no kuvuga ngo ibyo nkora byose ntibyari kuba the same we uwo twubakanye atan supporting so no kuvuga ngo aho ndi ubu nyine mpakesha we aho mpakesha Imana ariko iciye muri we ukunda supportinga n'ibikorwa byanjye n'ubu ngubu ndahangaha iyi trip nuko bagashizeho umukono akavuga ngo ndashize umukono genda ariko avuze ngo oya sinshaka kugenda bashaka ngo uje kuri shift uje kuri shift noneho ubone paycheck next week twishyure bills ndatekereza ko ibintu byohinduka ariko aho ndi aho ngeze ibyo nkora aranshigikiye kandi ndamushimiye cyane urakoze cyane numvishijeho twabasha nk'abaganira bene na chance bavuga nyine yego twari duhuje impano ariko hari ukuntu nyine bene akashaka kunjana nyine ngo dukorane nka bene na chance bikagora mugenzi waba we waragerageje kubwira uwanya ati ndabona wowe ushobora reka turepete turebe uwa none nta nubwo ari na kera hari indirimbo itaratangira kuba kuja muri studio ariko ndibuka hashize only 2 weeks twicaye muri studio turimo dukora iyo ndirimbo kandi ndabize neza ko hariho part yiwe e contribution yiwe muri iyo ndirimbo so ni ukuvuga ngo turakorana turakorana aranshigikira aratanga ibitekerezo hari ico ashobora guterera kikaja mu ndirimbo ariko we ntagaragare kubera kuko n'ubundi bikorwa ahari nibiba bigaragara ko ari byanjye ariko nawe arabimfashamo cyane aranshigikiye n'ibitekerezo kuririmba araririmba no muri ministry hari igihe turirimbana ariko mu buryo we izindi responsibilities afite zitamwemerera gukomeza kuri aho ngo abe free agere aho twebwe tugeze ubu ngubu cyangwa se aho twebwe twifuza kugera ego urakoze cyane hari akantu wakomoje uravuga ati ahubwo icyifuzo cyanjye nuko nifuza ati nuko n'abavandimwe n'abana nabo buzuze bakadusanga kuri stage iyo ureba nk'abana bawe uzubona hari umwe aho ushaka kugira nk'impano
kiasi umwana umwe umwana wanje mukuru akiri muto cyane ubu ngo afite imyaka 12 ariko afite imyaka 3 yageze aho aririmba mu rusengero indirimbo akaririmba abantu bagafasha afite imyaka 3 ndibuka noneho aririmba indirimbo kandi akaririmba neza cyane mu rusengero so bikadufasha nari nzi yuko azakomeza bikuntu ariko abana bazaba bakuma gukura hari izindi mpano bahaba developer muri bo ubu sindamenya neza ko bazakunda ibintu byo kuririmba kubera yuko nti barasa nkaho batarabyumva neza ariko ndagaragaza kubaye encourage barabona ibyo nkora bazi indirimbo zanje baraziririmba baragaragaza kuziririmba aho n'ururimi rukaba challenginga cyane kubera ko batumva ururimi cyane bikababera intambamyi yo kugira ngo bakomeze bazige bazimenye zose ariko barabikunda barabikunda umuhungu wanje arambwiye ngo mugurire gitari afite imyaka 5 ndayimugurira aratangira aracuranga wenyine umunsi umwe ntanabimweretse nta sinzi aho yabikuye tiyara sinari nzi ko yomenya gutuninga gitari nza gusanga tatuna yari afite ya gitari ariko yakubita umurya akumva ko umurya udasoundinga kuko ashaka akumva kuko umurya njyewe iyo nkukubise usoundinga mu buryo buri different n'ibyiwe we nsanga ya downloadinza app muri iPad ye noneho karakubita umurya iriya app irimo tuna ikamwereka sanga ibyo bintu karabikora kandi abifitiye umwete agakubita umurya ikazamuka ukagera ku rwego ashaka usanga karatuninga gitari nta bimweretse icyo nakoze gusa namuhaye gitari ariko icyo nasanze yakoze ntamweretse nasanze ari kuyituninga akoresheje app muri iPad njyewe nta bimweretse so ni ukuvuga yuko ashobora kuba afite iyo mpano tushobora ko tumwankuraje kugira ngo turebe ko koko iyo mpano imurimo yego urakoze cyane genda usate umusozi w'ikiganiro cyacu hanyuma mu ndirimbo zawe umuntu uvuga ko harimo collabo ke gusa wenda umwakoreye ni Kimusi na Daniel niyo mwakoranye indirimbo imwe nta murumuna wawe umustara abantu benshi bazi nta ndirimbo byibuze murakorana muri ubu ngubu bwavu umuntu uvuga ati aho turi ndirimbo mwakoranye ashaka kuvuga wenda ko wenda naba bandi nkaba Misigaro nkaba Adrien Misigaro Gentil Misigaro bazi Israel Mbonyi n'abandi harabo umufite proje yo gukorana indirimbo cyangwa wowe ibyo turabitekereza abo bose uvuze turaziranye abo bose uko bavuze turaziranye bose twaraganiriye bose iyo duhuye tugira idea yo kuba twakora ikintu kimwe cyiza kandi tukakora duhuje nka collabo ariko challenge ihari nuko twese dutuye ahantu hatandukanye cyane njyewe ntuye muri Amerika Adrien Misigaro nawe atuye muri Amerika Gentil atuye muri Canada Ben Brother Ben atuye muri Afrika abo ngabo tujya duhuzwa n'ama event runaka ayo duhuriyemo ariko ntiturahura tugiye gusa ku gikorwa cyo kugira collabo ni bakeye muri abo ngabo bimaze kuba nagize collabo na James na Daniela kandi ndabashimiye cyane noneho tumaze gukorabora nabo indirimbo iracari nshasha iri out ubu nyine igize nk'amezi abiri kandi iyo ndirimbo yifashe neza kuri YouTube biragaragara kuko abantu bari kuyikunda bari kuyicuranga ni nziza hanyuma hari collabo twapanze tutarabonera umwanya so far uwo tumaze gukorabora nabo ni James na Daniela ariko n'abandi nabo biri mu nzira abantu bafite amatsiko bazabibona mu buryo budatinze urakoze cyane hanyuma rero Ben Mutoya
mwaba ubu nyine ari hano umuntu ashobora kwibaza se ko ari hano arasubira yo gutyo nta kanta mukoranye ariko dukomeze tubicisha amatsiko aracyari busy aracyari mu bintu byinshi cyane ariko iyo duhuye hari akantu tujya dukora ntitwahura ngo tureke gukora akantu keza hari ibyo turimo gutegura abafite amatsiko mukomeze mutegerezanye amatsiko menshi ndabizi neza kuko mu minsi itari myinshi cyane muzabona ibikorwa bizasohoka hagati yanjye nawe byiza cyane hanyuma rero tugenda twerekeza umusozi w'ikiganiro Ben tuvuga ubu nyine bagushubije nk'inyuma nk'imyaka 15 wenda bagusubije nka bwa buzima bw'i Burundi niki noneho uvuga ati wenda n'umuntu wenda uri muri ibyo bihe wenda cyangwa se ukiri mutoya avuga ati Ben yavuze ngo uwo mugeza muri iki gihe cyanje yokora kino kugira ngo abashe kugera ahantu hashimishije niki wakora ijana no kugira ngo igihe nk'iki ngiki noneho wari kuba ugeze mu gihe aho byapfiriye kugira ngo mu gihe nk'iki noneho ubu utari ku rwego wifuza nk'umuntu ukiri nk'ahandi wa umuntu ukiri inyuma umuntu ukiri aho nari indi myaka 15 ishize uhari ubu nawe ufite impano y'uburirimbyi wifuza kuzaba umuntu ukomeye niki yokora ubu nyine kugira ngo agere nko kuri iyo dream wari ufite ikintu cya mbere ni ukumenya ikikurimo no kumenya umu talent ufite amaze kumenya ko ari uburirimbyi ni ukubanza ukamenya neza talent yawe hari igihe abantu bagendera mu rujijo ugasanga umuntu akarakora ibintu bijenjetse nturamenya neza nturatahura nimba ari talent yawe turatahura nimba koko Imana araguhamagara iki kintu ugomba kubanza ukamenya talent yawe ni iyihe ikindi umaze kubimenya ukabisengera ukabifatira umwanya ukabisengera ukabwira Imana kubera ko n'ubundi niyo tusaba ibintu byose ukabwira Imana mfite iyerekwa iri ngiri ubimfashemo kubera yuko atari ubufasha bw'Imana ibyo dukora byose byaba ubusa warangiza noneho agasaba imbaraga zawe bwite hari ikintu ntari buvugeho cyane ku bijyanye n'ubushobozi muri Afurika ubushobozi bujyanye n'amafaranga icyo sinagitindaho cyane iyo udafite amafaranga muri iyi industry ya music uba uri stuck nubwo wakenera gukora ibintu byiza cyane ntiwabikora atari kubera yuko utabishoboye ari ukubera yuko udafite uburyo bwo kugeza aho ngaho ariko ndabizi neza yuko iyo umuntu yakoze ikintu ugishizeho umutima ukagisengera ukagikora n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose ukagikora Imana iziguheza izigucira inzira so ni ukuvuga ngo njyewe nabwira abantu kugira ngo ba discovering impano zabo nibamara bazikoreshe bivuye inyuma hanyuma babisengere Imana izabacira inzira kandi zabageza ku rwego bashaka kugeraho hanyuma rero Big Ben Ben na Chance niki kintu uzubona Ben akurusha yaba ari imihimbire yaba ari imicurangire yaba ari melodi yaba ari ugutunganya indirimbo niki kintu uzuvuga ati uyu type nubwo ari petit frère ariko ahangaha ni grand frère none se ntiyabivuze se ko ibyo afite renje yabimuhaye se ni ukuvuga ngo ibyo afite ahanini ninje yabimuhaye so ntabihindusha ni ukuvuga yuko karerekana ibyo yahawe ibyo yigiye ahantu ni ukuvuga ngo umwarimu ntiyo kwigisha numara ugende hariya uvuge ngo ibindi abirusha umwarimu ntekereza kuko tubikora kimwe twembe ariko Ben aho ngaho
tudukwepe hari giye muri mu kiwanja mwese muri abajuwere nubwo mudakina kuri nimero zimwe mwese akavuga ati uriya mutipe urya funga akabumbu ashobora kuba ndusha kabisa n'urya n'uburyo apasa ashobora kuba ndusha urebye n'uburyo yirukanka kiwanja ashobora kuba ashobora nubundi no kuri stage andusha kwiruka kuri stage andusha kwiruka kuri stage ariko njyewe nkagira ngo none n'ukubera amaraso y'ubwana kubera ko ubundi ari mutoya kuri njyewe twebwe hatugeze wenda kwiruka bitaba bikiri cyane iyo ari kuri stage areruka cyane kandi byiza apana kuvuga ngo aregezajira cyangwa ibiki icyo cyo cyane so ni ukuvuga icyo cyo kwiruka ashobora kunsiga aho ngaho ariko ikindi turetse amajyogo aho ageze ni ku rwego rwiza rushimishije njewe nkunze sindatekereza cyane ngo ni compare nawe mbashe kumenya icyo andusha n'icyo atandusha njewe buri gihe akenshi mpita ndeba ibyo duhuriyeho nkareba duhuriye kuki ese ni ibihe nkunda adakunda ni ibihe akunda njyewe ndakunda kubera ko turi kuri platform nari mbivuze platform zitandukanye hari iyo abaririmbyi baririmba hari igihe dushaka gukora indirimbo kugira ngo indirimbo iteye ukuntu bikurikiranye na audience uri kubona audience inzungurutse target yanje muri bivuga gutuma mu ndirimbo zanje itandukanye n'iyiwe twebwe hano ino mu bihugu bya Amerika ntabwo uzasanga abantu bahabaririmba indirimbo zirahaba ariko si nyinshi cyane usanga abantu baririmba indirimbo zo kwiruka cyane bagasaragurika mu masengero nk'uko tubibona twe nubwo nuba nukoresheje iyo langaje ariko icyo nshatse kumininga ni ukuvuga ngo indirimbo zituma abantu baririmba cyane bakabira ibyuya bakirukanka amasengero biriya bintu hari abantu babikunda hakaba n'abandi atari ukuvuga ngo ntibabikunda ntibabimenyere kubibona noneho nta n'ibyo bazi kubibaho so ni ukuvuga ngo twebwe dukora mu buryo bworoheje bw'inahangaha inahangaha kubera ko abantu usanga bataba mu bibazo byinshi cyane usanga ahanini indirimbo nyinshi cyane zije nko guhuza uko ziteye n'amajambo yazo usanga ziganjemo indirimbo zo gushima imana ku rwego abantu bagezeho gushima imana ku bitangaza yakoze gushima imana ku migisha yose yahaye abantu indirimbo zinahangaha inyinshi ni bless the lord my soul n'indirimbo zo gushima imana ku byo yabakoreye wasanga nkiriya muri afurika n'indirimbo zo kwizeza abantu yuko ahanini usanga ari indirimbo zo kwizeza abantu yuko zo kubasubizamo intege kubizeza yuko ibyo bari kunyuramo ari iby'akanya gatoya imana ibibutse imana igiye kubakorera ibintu ariko bitarakorwa imana igiye kukugurira ikintu which means icyo kintu ntikirakorwa uwo muntu rero akagira imbaraga agasubizwamo imbaraga zimuhesha ibyiringiro yuko ibyo ari kunyuramo ari iby'akanya gatoya bitazashira ariko kenshi inaha nubwo natwe dufite abanyabibazo sinavuga ngo turi ahantu hatari ibibazo ariko majorite y'indirimbo nyinshi cyane abantu bakeneye kumva amashimwe praise the lord my soul mutima wanjye himbaza imana ndashima imana yo kubagize uti wankuye ahangaha aho ndi ibintu nk'ibyo ngibyo so verses kuvuga ngo intambara duhura nazo intambara waciyemo intambara uri kunyuramo zigiye kurangira urimo wararize bikabije imana irakwibutse ibintu nk'ibyo ngibyo si bibi ni byiza cyane ndabishima n'indirimbo ziheza abantu ibyiringiro yuko suffering baha bacamo ari iz'akanya gatoya ariko twebwe hano akenshi usanga abantu benshi bari kuririmba indirimbo z'amashimwe
So nukuvuga ngo icyo Ben andusha sinzi ko nashobora kukivuga ametrije audience yiwe majorite ya audience yiwe yo muri Afrika cyane nk'ubu ngubu yaza muri environment ya hangaha itari muri community z'abanyafrika wasanga hari ibintu byinshi cyane byamusaba yuko yiga ibyo bintu wenda nabyiza wenda nko myaka 10 ishize cyangwa imyaka 5 ishize so which means hari ibyo mwigiraho akaba n'ibyo anyigiraho urakoze cyane reka rero hanyuma wowe uhimba cyane indirimbo bigenze gute warangije kukubaza mpimba indirimbo na hari indirimbo ni byinshi bituma mpimba indirimbo hari igihe numva melodi mbere y'amajambo kumva melodi nziza cyane la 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 oh gata wumva yuko ukagashakira amajambo ukavuga ngo yarankijije yaramboye yangizuwe nawe nuwanje hari igihe melodi iza mbere y'indirimbo ariko kandi hari igihe wumva amajambo ukicara ukavuga ngo umuntu ukumva n'umuntu ijambo rivuga ngo wararize bikabije ugera naho wiheba ariko dore Imana irakwibutse kagera nandi bwate I am the fire yes noneho ukagera ahantu uzavuga ngo uvuga hari igihe uca muri challenge noneho ugashaka kubwira Imana kubwira challenge yawe bivuga ngo I am the fire I'm not scared izi challenges ndi kunyuramo ni umuriro ngomba kuzitwika ngomba kuzinyuramo indirimbo ikaza amajambo akaza mbere ya melodi none ugatekereza amajambo meza warangiza ukayashakira melodi ikigira gatatu hari igihe urota ijambo byaranejeje cyane Friday night buca ari konseri narose inzozi nziza numva nshaka nko guturika buca dukora konseri iriya ya Ben narose turi bungiterane turi kuririmba indirimbo ivuga ngo what are you turning to wine our God is greater our God is stronger twarayiririmbye donc umuriro uraka mbona turi ahantu mu giterane abantu ibihumbi n'ibihumbi ni ukuvuga ngo bwakeye ku wa gatandatu meze neza numva izi zari inzozi ariko izi nzozi ziraba true ku mugoroba muri konseri so hari igihe urota indirimbo indirimbo ikaza mu nzozi njyewe akenshi hari igihe biba iyo ndose amajambo nkumva ayo majambo nayibagirwa hagati mu ijoro nshobora guhita mbyuka ngasingira telefone yanjye kuko biherutse no gushika ngahita nandika hari ahantu hano njya nkunda kubika ibintu cyane kugira ngo ntazabyibagirwa ngahita nandika hanyuma yaba ari na melodi nziza cyane ndose ndi kubona itaza kwibuka ndashaka kuzayibagirwa ngahita nyirikodinga nkayisevinga next time mfite umwanya nkagenda ngasoma ayo majambo nkareba n'aya melodi indirimbo igakomeza impamvu ibihumbi niko yaje hanyuma rero konseri uburyo wari ufite picture yayo niko wayibonye uburyo audience yakwakiriye niko wakekaga cyangwa byarushijeho cyangwa byari munsi y'uko wakeka byarushijeho ukeya uko natekerezaga atari ukuvuga ngo ni ukwigayo wenda sinatekerezaga yuko bashobora kutwakira kuriya ariko nyine ntabwo nabaye shakiti first n'abantu batwitabiriye ukuntu bangana bari benshi mu buryo njyewe ntatekerezaga noneho
abantu bamaze kuba benshi rero umaze kubona abantu bakwita bari benshi hari n'izindi imbaraga bikongeraho so ni ukuvuga ngo umunezero noneho uhita wikuba umunezero ni ukuvuga ngo ibintu byose biza biza kuba kera bigasanga wanezerewe ukabyitwaramo neza kandi Imana ikagufasha ni ukuvuga ngo njewe ibintu byarenze expectation uko nari expectingaga byarenzeho cyane cyane byarenzeho uko n'expecting byabaye byiza kurushaho abantu babaye benshi kandi abantu bakiriye indirimbo twaririmbye bazakira neza hari n'indirimbo hari n'uburyo narenzi kuko bene indirimbo z'icyongereza komunote z'abanyafurika batazishikira kandi zizobagora ariko siko byagenze barazakiriye neza turanezerwa cyane kandi twese turanezerana hanyuma rero dusoza ikiganiro nyuma y'iyi konseri rero hari inspiration byaguhaye hari inzi n'imbaraga byakwambitse uvuga ati nari mfitemo imbaraga nkeya ariko cyangwa se ukuntu mbonye bino bintu ngiye kongeramo imbaraga cyangwa se imbaraga wari usanga ufite byamizwe n'iyi konseri iyi konseri yaduhaye indi sura kandi yasubijemo imbaraga cyane ahubwo yaduhaye ibitekerezo byo kuvuga ngo vuba cyane bidatinze bishobora gutinda cyangwa ntibitinde ariko tuzosura kandi tugaruke yaduhaye yadushubijemo intege abuye nako turatekereza noneho gukora ikintu kiruta icyo twakoze ubushize konseri zizabe ziremere cyane noneho zizabe ziganjemo tuzashake n'uburyo zizabe ziganjemo n'abantu bandi batari the same audience n'abandi ndabizi ko hari montane irimo amahanga irimo abazungu irimo abirabura irimo abahinde irimo abava mu mahanga so ndifuza yuko next time tuzabonamo n'abandi bantu batari abirabura gusa hanyuma twese dukorera hamwe duserivinga Imana imwe twese kandi ndabizi yuko Imana izakora ibyo bintu kandi bikagenda neza Bene tumaze gutwara isaha irarenga twari kuganira byinshi ariko wenda reka dusoze ikiganiro yego haba hari ibyo wenda ntakubajije haba hari proje wifuza kubwira abadukurikiye wenda tutavuze haba hari ikindi wenda ushaka kugeza ku badukurikiye se buriya hari icyo wasize ko ahubwo ibintu byose byari mu mutwe wanjye ko ubikuyeyo byose oya wabivuze byose gusa ni ugushaka kubabwira yuko inyuma hari byinshi cyane indirimbo zimaze kuja out ni nkeya paraporo n'izitaraza ntaguciye rero mu buryo uvuga uze no kurangira abantu aho ibihangano byawe biri hari no kurika ibirangano bya kavuga ati cyangwa se n'uyu mutipe wenda akaba twokorana indirimbo cyangwa se wenda uburyo yo kubona so ni ukuvuga ngo inyuma hariho byinshi cyane hari indirimbo nyinshi turimo dutegura gusohora hari indirimbo deja twasohoye zihaze ihingurwa hari n'izindi ndirimbo nyinshi cyane ziri gukorwa turi guhimba hari amakorabozi menshi cyane amaze kuba confirmed sinshaka kubikwa byose muri detaye muzagenda mubibona uko iminsi igenda ariko so far ubungubu mfite indirimbo navuga ko ziri official zine kuri YouTube channel yanjye zifite video nziza abadukurikira mwese mugende kuri YouTube yanjye ubungubu yitwa Big Ben Butabara Big Ben hariho slight change mbere yitwaga Ben Rutabara ubungubu nongeyeho Big Ben Rutabara ariko I'm still Ben so wampamagara Ben it's okay wampamagara Big Ben it's okay ariko ugendera kuri YouTube channel kuri Instagram ni Big Ben Rutabara urebe indirimbo zanjye niho ziri nimba utarakora subscribe uyikore iyo niyo support tugukeneyeho nimba utarakanda like koko nimba ukunda indirimbo zacu ubitwereke by pressing like button ikindi nimba hari icyo utunengaho nimba hari icyo ushima nanone bitubwire muri comment kugira ngo tumenye next time icyo tuzakosora cyangwa nimba byose ari amahoro kugira ngo tuve dushima Imana yuko
turi kugira inspiration zihuye nibyo abadukurikira bashaka kumva. So share, subscribe, comment, like, you need support to gukeneho hanyuma n'imindi bigufashije komeza icurange, komeza unezererangwe natwe niyo mpamvu twayisohoye mugire ibihe byiza. Urakoze cyane. Shuti rero mutwihanganire, twari kuganira byinshi, ndabizi ko mwifuzaga ko dukomeza ikiganiro ariko impamvu z'umwanya, kandi abantu tubagira umwanya wo kureba ikiganiro kirengeje amasaha abiri cyangwa kigeze amasaha abiri, rero tuzagenda tuganira nawe kuko bisanzwe. Rero reka tubashimire mwebwe mwabanye natwe, reka tubashimire dusoza ikiganiro cyacu. Tubona rero mu biganiro byacu nk'ibisanzwe, mwari kumwe nanjye Mas Mwizi. Ciao ciao. Marcos. Marcos.